director. Assistant director. Ukitwa Ireme ati giye gituketana mawe ni wigeze umenya ibyo ruswa tubagiye mu ijuru namenye iryo banga niyo mpamvu ari uko gutwara ukabona nko watawukunda umurimo n'ishuri wanze sinkwanga nubwo rubanda bakivanga bancanga bambwira uburyo nananiwe inshingano so kuza gukura mu mazi abira bazi ko hari bya bindi byo rwabyiruko rw'ubu ruwe na za televiziyo viziyo kubera club nibazi ko vuba ariko bamenye ko ufite ubwando mu mutwe bigahinduka ugakeka ko byose birangiye komera bwiza bwa mama ndacyakuri hafi sibyo kabisa uyu ni umwanya tubagezaho ikiganiro The Talent Cage aho twakira abanyempano bagiye batandukanye ari abahanzi abakinnyi ba filime abakinnyi ba theatre rero kuri uyu munsi reka twakire umunyempano w'uyu munsi atangire atwibwira bityo anibwira abadukurikiye. Murakoze amazina yanjye nitwa Shimwe Diana abanzwi kuri Didi niryo abantu benshi banziho abantu bandi so ndi umukinnyi w'amafilme na theatre by'umwihariko ndi assistant director w'Ireme art. Didi Diane ni umwana wa kangahe avuka hehe ibwira abantu batakuzi? Ibazora ndi umwana wa kabiri mu rugo tuvukana turi abana bane nkaba nibagiye kubabwira ko ndi umumama mfite umubebe mu rugo ni Rwamagana ariko mba Igikondo sibyo se. Wageze i Kigali gute? Nageze i Kigali nyine ari uguyiga ubuzima bisanzwe navuye mu rugo ndangije kwiga segonderi nza gukomereza ubuzima muri Kigali ariko n'ubundi niho navukiye nuko twimutse tujya Rwamagana kubera kwa kuntu babarira abantu bituma tujyayo guturayo ariko nza kugaruka ngewe ndabibeta ariko ndabasura ndabakunda cyane mu muryango wanjye ndanabasuje. Twakwakira rero nk'umunyempano ukina sinema nyarwanda ukina amatiyatre ese wabitangiye ryari byaje gute? Ntago nabitangiye nk'umwuga kuko nta nubwo nimvagamo impano yo gukina ahubwo kubera ikitwa Ireme ati nakubwiraga nicyo cyamvumbuyemo impano bituma mpita mbikunda noneho nangira no kubikora nk'umwuga. Ubu ndimo ndatangira ubu nibwo nkiza ntago ndagera kure hafatika ariko kubw'ubushake bw'Imana bizagera kure. Didi n'uzi ko ari ukuntu umwana akura yumva hari ikintu azaba cyayibona mu byari bizima ununseke uriya rero niga tronko ndabyibuka nari umuraperi n'abana twiganye bajya banserereza cyane nkunda ibintu by'umuziki nkunda mvuga nibyo bintu nzakora nibyo bintu byanjye ariko uko ukura ugenda wiyumvamo indi mpano ugenda wumva ko ibintu bitari byawe ugomba gustopinga gatangira ibyawe. Nakundaga cyane noneho Jay Polly indirimbo ye yasohokaga ameze gutya kuri radio kabisa nkayimanuka imirongo bakavuga ati dore umwana siko ku ishuri bateguraga stage umva ntazaho abanyeshuri ntibazi bisaba ko mba mari noneho hari indirimbo ya Bulldog na Sandra Mirage yitwa Ndi Mahirwe urayizi iriya ndirimbo yatumye bavuga abanyeshuri bose baravuga ati mbega umwana abangurira ingofero nuko nguko ariko byaje guhagarara mpindura life none ngeze muri sinema. Icyo gihe ukunda rap wajyaga hari n'ukuntu bigerageza? Najyaga mbigerageza hari umushuti wanjye ubu yagiye muri Amerika yitwaga Mike yanjyanye no muri studio dukora indirimbo arayinyuba Mike nimba unyumva uzansize indirimbo yanjye
nibaga indirimbo ngewe nibaga indirimbo za musaza wanjye nawe yari umwanditsi w'indirimbo nkagenda mu gakana aba yarazanditse nkazimwiba nkazijyana ku jito kazirapa noneho Mike ko yarandushije ubushobozi aranshuka tujye muri studio baramurikodinga njye nicaye indirimbo leta yitwara gutyo none yagiye muri Amerika nawe sinzi nimba yarabikomeje ariko ndamwifuriza kubaho neza nimba anyumva none si waduha kapera ku ndirimbo kuko n'abantu barimo batureba bakamenya ko ibyo bintu kugiye ko nabivuyemo ntabwo nicyo nyiriho uri kumva se bw'ijwi ryanjye ntabwo byashoboka Queen basi reka nkuririmbire ya Jay Polly ndakuririmbira akanyera jisho bitwaye ngwahinga 90 agacuka tareri wacu nibwo mama yubarutse ubuheta gakobwa keza byabaye ikirori nasubirwaho nshuti n'abavandimwe bateranye data yicinye icyaramwe nyurira mawe amatajyagira nabi nje nibikwiye shusho nkababara kibeta mu cyumba udahari waho bagiye kana ka mama nukutamenya nkurira ncavuzwa cyane nukutamenya icyo siyasi zavuze wakuzunyira ikimero ye wandushaga n'igihagararo wahuye n'inzitizi imwe uzana n'ibihe by'umugera wabanje gutwara dawe giye gitukahitana mawe niwigeze umenya ibyo ruswa tubagiye mu ijuru namenye iryo banga niyo mpamvu ari uko gutwara ukabona nkora nkwata ukunda umurimo n'ishuri wanze sinkwanga nubwo rubanda bakivanga bancanga bambwira uburyo nananiwe inshingano so kuza gukura mu mazi abira bazi ko hari bya bindi byo rwabyiruko rw'ubu ruruwe na za televiziyo viziyo kubera club nibazi ko vuba aribwo bamenye ko ufite ubwandu mu mutwe bigahinduka ugakeka ko byose birangiye komera bwiza bwa mama ndacyakuri hafi sibyo kabisa ubu birimo n'ise dukora arabizi yuko umushishura ntabwo umushishura ndi kuririmba indirimbo ye ntabikubwiye gusa naramukundaga nawe nimba kino kiganiro azabimenya hari umuntu wagukunze ntabwo yigeze abimenya ndasha ntiyari kubimenya kuko twari tukiga tronkome ngera superieri numva nabaye inkumi nagiye no kwiga ku kindi kigo nsanga bo bakunda ibintu byo gukina imipira cyane kurusha uko bakunda music bituma nanjye mvetera gutyo nizi Muhanga kuri Marirene abanyeshuri bize kuri Marirene barakubonye ugira icyo babwira ndabwira abo twiganye nyine banzi bakinyibuka ndabasuhuje byari cyari wa wundi ni wa wundi wa mukobwa wanyu gusa nakinaga volley nari kapiteni wa volley bari banzi cyane ni naho Didi ryavuye uko urumva kapiteni wajya kumwita ngo Dena we nahise mpimba akazina gatoya kazajya gatuma bamenya Okay, none reka tugaruke muri sinema nyarwanda ubu ngubu Didi ahagaze gute muri sinema nyarwanda ntago ndagera ku rwego ruri hayi nkuko nabikubwiye gusa niho nshaka kugera namaje gukora amafilme hari zasohotse hari n'izikiri gutungana nakinnye muri Gashugira bizi ariko iriya filme ntago mbashaka kubivugaho ibintu byinshi kuko hari ibintu batujuje bituma ndakara ibintu batuje nk'ibiki bimbaza gusa n'ibicamo nzakubwira n'ibyanga nzagaruka nkubwira ati bya bintu banze kubyuzuza gusa nibayirebe bajyeho bandike Gashugi barahita bayibona ni nziza cyane izindi turi gukora nizo mwireme ati turi gukora ku bintu by'ubuzima turi gukora ku biyobyabwenge kuri sida ibintu byerekeranye n'ubuzima byo kwigisha turi gutanga impanuro ku buzima don none tugarutse kuri Gashugi wakinyemo iyi herore nakwiye filime yireka tuvuga izindi urumva deje ndi kuyamamaza ntabwo nshaka kuyamamaza kuko hari ibyo kiriya batujuje rero nibyo nshaka ko bazuzuza hanyuma nanjye nkayamamaza okay none reka tugaruke mu ireme noneho aho uri gukorera amafilme nkuru ubu ngubu tubwiye ni nk'izihe zimaze kugera hanze ni nyinshi hari niyo tugiye gukora ubu yitwa Igiti cyavumwe iyo filime mwabantu ndayibararikiye ntago ibaho
ni Nyamerika ubundi. ni ukuvuga ngo abantu bateguje iyo filime Evan hari noneho n'indi filime tugiye gukora nayo irimo umustar umwe hano hanze ariko yo ntago ari mwireme n'iyindi company yitwa Gishegesha. iyo filime rwose nayo umuhungu wanyu Fireman araje muri Gishegesha ntimuzacikwe. bivuge ngo uri mu maproje menshi y'amafilime agiye atandukanye. Ndacyakora turacyafite akazi kenshi. ubwo igihe izo proje zizaba zakunda uzagaruka nzagaruka kuri TV9 bazaniye proje turi gukora bihera amaso. Umwihariko wagize mu mpaka. Watubwiye ngo uri assistant director ubifatanya gute no gukina? Ndabifatanya kuko na director wacu arakina kandi urumva ko ako kazi gakomeye. Hari aho bigera ukabona ko role rwose byanga byakunda director agomba kwikina iyo role. Niyo mpamvu rero umuntu yisanga muri kimwe no mu kindi bikangombwa akagikora. None se urebye uburyo hano sinema nyarwanda zivugwa cyangwa zihagaze, ese ubona hari icyizere cy'uko ibyo wagiyemo cyangwa wiyemeje uzabigeraho? Exactly, niyo mpamvu nkunda sinema nyarwanda kuko nabonye ko ari cyo kintu abantu bose bari gukora muri iki gihe kikagira ikintu kibamarira. Ufungura YouTube channel n'uzinguri kwikinira imyaka 2 ukabona iri kugwa amafaranga utatekerezaga. Abastari bose tuzi hano mu Rwanda subazi batunzwe na YouTube. Nibyo rero dushaka kujyamo bikadutunga nimba ari ibyacu koko. Iyo umuntu ari umwana noneho akura avuga ngo narebye filime iyi niyi cyangwa mu gihe we watangiye kura filime yitwa Marira y'urukundo. Urayizi kinamo Fabiola naba ira filime kabisa. Niyo filime navuze ese Imana nayigira umuntu akarira akarira byanyabyo ko umuntu ira story niyo kandi ari filime. Ndavuga ari Imana ziba ziri hanze rero nayo yaba yaramaye ka motivation ko kumva ko nanjye nagenda ikintu kindimo agishyira hanze. None se nka bira tubona Fabiola arakina akarira koko aba arize nta bintu yisiga cyangwa ararira rwose bibaho biriya bintu nta bintu bisiga. Nimba ariyo mpano yawe nyine yo kurira urarira bye akaza ukagira ngo hari ikintu bagukubise kandi nta na kimwe. Wowe impano yawe umwihariko wawe ni ko Fabiola umwihariko we nukurira. Iyo uri mu character mwiza buriya ibintu byose ubyisangamo. Ariko wenda nko mu bintu nagiye nkina cyane nkumva ni ibintu nkunze ni ibintu byo gutanga inama. Nimba uri umuntu usinda nkakubwira ntabwo gusinda ari byiza kugira inama abantu kuba umujyanama mwiza rwose. Iyo role nkibona yanjye kuri kamera ndavuga ati kabisa iyi role niyo yanjye. Ariko role zose nazikina gusa kuba ndi kugira inama umuntu byo binshimisha kurushaho. Uravuze ngo role zose wazikina ubu nkubwiye ngo rira nk'umuntu uri kwakitinga byashoboka ntibyagora? Nyine icyo gihe time ugiye kwanda cyase reka ubutanzarire nzarire kabisa no kumoza bikunanira. Naguhoza genda bizi neza. Okay, nta kibazo tugaruka. Wowe ufite imana yo guhoza cyane rwose igihe impano ndayifite nzaguha. Abakurikiye Smile afite imana cyane ahubwo nanjye umudirector uzakora umuhungu uhoza umukobwa. Okay, dufite ama projet menshi dukeneye abatipe bazi goza. Okay, none ariko ntabwo twava aho ngaho utagaragaje impano yawe. Reka none nkubwire ngo suppose ko ndi musaza wawe nateye yindi umukobwa inda ariko gine shaka ko ivamo kandi wowe ntabwo ushaka kugira inama tuyikuremo tubyihoreze. Ubwo ngiye gushyira ndi kukugira inama. Ngiye gukina ngira inama nyine nka musaza wawe. Koko ndebe koko yuko iyo mpano n'umuntu uri kureba The Talent Cage avuge ngo umuntu batumye no munsi ati nta. Se bro birakira gitekerezo gikomeje koko. Ni gute wifata uza agaciro k'amaraso ugashaka gukuramo inda?
ese wowe wumva nta ngaruka bizakugeraho? Ese uzicara ute utekanye uzi ko hari umuziranenge wishe? Shaka kwica nose ko ngukunda nka musaza wanjye, wanyumvishe ko wambabara ukanyumva. Asuma ndagukunda cyane, mbabarira unyumve. Niki nakora basi nzagufasha kumurera. Asuma wambabariye ukanyumva nka sister wawe. Icyabuze ni iki? Niteguye gutanga icyo bisaba cyose, ariko iranda ntivemo. Urakoze cyane rero abantu bakurikiye The Talent Cage. Ibana mwumvise ko Didi ni umukobwa uzi kugira inama abantu. None ni yihe role wumva utakina? Rero ntakina n'uburaya, ntabwo nabishobora. Kwambara mini ibyo noneho ntabwo mbizi, ibyo nta nibyo nigeze. Kuri akuntu rero ariko zira role ziranaryoha, ziraryoha ndabibora. Nanjye mfite n'ama projet menshi bashaka n'abakobwa bambara gusa, bazi kwambara gusa, ariko ntabwo ari ibintu byanjye, ntabwo ari ibintu nkunda rwose. N'abanyumva bamenye ko role yo kwiyandarika ntayo nzakina. None se kuri ubonye nk'umukobwa none arimo ayikina, wowe umufata gute? Ntago njya mujudginga kuko iri kuriya ni ukwactinga, ntago ibyo ukina ari ibyo ukora. Hari n'abantu babyitiranya ati ubwo yakinnye n'umusinzi buriya no muzo ngo ubwo yakinnye yica ngo ugasanzwe yica. No, iyo wageze imbere ya kamera ibyo bagutegetse nibyo ugiye kuba byo. Iyo uyivuye imbere uhita uba wa wundi usanzwe. Nanjye ubu ngubu wasanga ntazi no kwigira inama, ariko ngize imbere ya kamera bikora nk'umwuga. None se ko ari igihe akenshi tureba amafilime tukabona umuhungu n'umukobwa baryamye mu buriri koko. Ese koko uburiri hari icyo baba bakoramo? Tumara amatsiko n'abantu bavuga ati nyine ibira ni iby'akazi. Ni iby'akazi gusa, ni amashusho, nta kintu baba bakoze uretse gufata amashusho. Cyaba cyabaye subwa iki koko uzana bari inyuma ya kamera. Ni benshi cyane ku buryo nta na bizo wafata hariya. None se ari ukuntu ubona umukobwa nyine yambaye bakagaragaza imyenda bari bambaye hariya hasi nyine amabokse nyine. Nese wari wabona kamera ijya ifata umuntu ari gukuramo imyenda yose akahita ayita hasi, bafata nk'imyenda iguye bagafata no hejuru ko yakenyeye nyine kagaragaza ko yambaye ubusa. Nta bindi birenze. Bivuge ngo biriya bintu tubona abantu biriya bintu ni ugukina, nta ababyeyi bwo babyumvireho. Ntabwo umwana agiye gukina kuryamana, no, agiye gukina ibyo kamera ifata. None se hari ababyeyi benshi batumva, bumvise umwana w'umukobwa yagiye muri sinema kuvuga ngo agiye kubikirara, agiye kumiki wabwiye? Abo ni mama nawe yarandwanyaga ku buryo nawe bigeze ahangaha na murumuna wanjye yanze ko ajya muri sinema kubera ngo habamo uburara. Nta burara bubamo rwose, uburara ni umuntu uba ubwifitiye. Nimba usanzwe uri ikirara urumva ni ibintu byawe none uba ugiye kugira ukuza, ariko ntago ubuje ngo ugiye kubutangira. Ahubwo ababyeyi batangire bagira abana inama hakiri kare, bamenye uko bitwara. Noneho igihe y'amana izazamukira, umubyeyi nawe bizamufasha kumenya ko ibyo yamugiriye inama nibyo azakurikiza, ntabwo azakurikiza ibyo bagiye kumutoza. Nk'umudirectrice uyobora filime, reka kubaza akabazo umbwire itandukaniro hagati ya théâtre na filime. Ikintu cya mbere, théâtre ni ikiganiro ni nabyo dutoza mu Ireme. Ahubwo uranyibukije, mu Ireme dutoza gutandukanya filime na théâtre. Washaka gukurikira théâtre akaba ari gukurikira, washaka no gukurikira filime akaba ari gukurikira, ko warabitandukanyirijwe. Ahantu bitandukaniye rero, théâtre ni ikiganiro, ni ibintu uba uri kuvugira imbere ya mikoro gutya. Hari n'igihe bifatiye mikoro gutya ukiganiriza
ukikubita ukigira ibiki. Ariko filime ubuswa abantu bari kukureba ari benshi, noneho ubu bikora bya bikorwa bya nyabyo biba bisaba ko hari undi muntu mu bifatanyije. Aho niho hano ushobora gukina theatre ndimo abantu batatu, nkakina ndi umwana, ndi mama, ndi na papa, bitewe n'Imana ufite. Mama gapfa nkarira nkamuhoza kandi ari nanjye mama ndi kumubwira ati ndapfuye, nkanarira ndi umwana. Ariko ibyo ukihoza, ariko ibyo ntiwabyakitingira imbere ya kamera, urumva ko biratandukanye. Aho rero niho dutoreza kuntu bitandukana neza. Ireme katwamamaze ubwo bivuge ngo ireme uraryamaze kandi abantu batekereza ku bintu bya theatre na filime ndumva banyuzwe. Baranyuzwe, nta hantu bihuri, ntago ari bimwe abantu bita ngo filime zo mu Rwanda ni theatre. Ntago ari theatre, ni filime, na theatre ikagirwa igihe cyayo nayo ikitwa theatre. Ni iki wabwira abashiti bawe? Abashiti banjye ndabakunda cyane cyane, abashiti banjye urumva ko ari inshuti yanjye wese, urumva ko ndamufite hano ku mutima. Noneho dusoza ikiganiro, gira ubutumwa wagenera abakunzi ba sinema nyarwanda bafite intumbero nk'ifite. Ubutumwa, ikintu cya mbere ni ukubwira abantu mufite amafaranga mwabuze ahantu muyashore muri sinema, kuko ntawamenya anytime ashobora kunguka. Ikindi nabwira abantu bashaka kuzamura impano zabo, se ni waruvuze umuntu ushaka kuzamura impano ye sidanu byahera ibyo ngibyo nyine ni uguhiga tu. Umuntu ukitinya nabona shu azitinyuke, nabona inzira yabinyuzamo kugira ngo agere imbere ya kamera, umva azayibyaza umusaruro. None se ko ari ibintu bijya bivuga muri sinema nyarwanda ngo bya ruswa n'iki ubibona? Ibyo nibyo turi guhura nabyo cyane. Abakobwa twararushye, twararushye, ubwo urabyumvisha ibyo nshatse kuvuga. Ubivuye ngo nimwe mwaka ruswa y'amafaranga? Umva ruswa zose ariko cyane cyane ruswa y'igitsina niyo comptable, niyo abantu bose baba bavuga ngo nta na casting ngo wowe ngo tubanze tubonane, kibazangiye kubona nawe mu buriri bwe niho se niri bubere. Mbona ko nyine nta yindi ntumbero, ukituriza. Niyo mpamvu nyine tudotera imbere, kuko harimo kata nta hantu ntago watera imbere utagize icyo utanga. Message rero wagenera abo bantu bakaruswa kugira ngo babone abakinnyi bakinisha? Ahubwo si ngiye ikintu cya mbere mbabaza, hari ukuntu ugera n'umuntu na contract aho kugira akwakiye ruswa y'igitsina cyangwa y'amafaranga, nakubwira ati ngino dukore n'ibyunguka nzahemba n'ibihomba tuzahombana. Iyo niyo message ya mbere nshaka gutanga. Nimba wumva ukeneye ruswa iyo ari yo yose, ntago rwose avenir yawe ari sawa. Ariko nimba umuntu mwakorana projet yawe yatera imbere akaba ari bwo mubarana, aho ngaho birumvikana, kuko nanjye nago nakwishyuza mbona ko ibintu twakoze n'ahantu byageze. Nimba nk'ubu ngubu twebwe nta nubwo tuba turamenyekana cyane, turacyandika izina, urumva rero sinajya kwandika izina ngo nzanemo n'amafaranga. Icyo nshaka ni uko dutera imbere, rya zina ryazamara kugafata akaba ari bwo dutangira noneho kubarana. Ariko urumva sinajya gutera imbere naratanze na ruswa iyo ari yo yose, ngo noneho subwo watera imbere gute? N'utwari kwiyubakishirizaho udutanze ahantu gutera imbere nabyo bikanga, biba bikomeye. Dusoza rero giye ubutumwa ugenera abantu bakurikiye The Talent Page kuri TV9 Rwanda. Ikintu cya mbere mbasaba ni ukudushyigikira. Nitwa Ishimwe Diana 45 kuri Instagram. Kuri FB nitwa Didi Diana. Twitter naho ni Ishimwe Diana. Ibindi ni ugukora subscribe kuri TV9 Rwanda. Ubutumwa nabaha ni ukudushyigikira muri rusange, bagashyigikira sinema nyarwanda kandi bakumva ko ntago ari uburara,
ni impano tuba turi kuzamurira abantu cyangwa twe twizamurira. Yego. Bakunzi rero ba TV9 Rwanda, twari twateguye ikiganiro The Talent Cage kuri TV9 Rwanda, naho ubutaho turi kumwe. Ciao.